haba hari pasteli Rutwe, hakabaho pasteli Rudomoro, hakabaho pasteli Kijumba, hakabaho pasteli wo Mungunguru, aba pasteli baratandukanye. Rero gufata izina ry'pasteli ryose akarishyiraho icyasha ni ikosa rikomeye. Yakagombye gupresiza akavuga ati ni pasteli Rutwe. Teo yaramaje kongera kwigarura imitima y'abantu. Ariko bino bintu byo kuri internet Teo, bino ni ibintu byatuzunguje natwe kugira ngo dufate umurongo twarabanje turisenya, turongera turiyubaka. Yego. Rero Teo, uburyo wewe wisenya, uburyo bya bintu bimura kora bimurisenya kandi wowe nimbe natwe twisenyaga nta naho turagera. Ubu nibwo twavuga ngo turimo turaba abastari. Ariko Teo, izina ufite ni nini cyane. Ntabwo wowe hari ibintu ukwira no guhisha ari ibintu ukwiriye kutavuga. Teo, Teo kuntu yarakwiye kubigenza. Ikiganiro cya mbere yakoze cyari cyo. Yego. Kugira ngo Teo anabyumve ko ndabizi kadukurikiye. Ikiganiro cya mbere wakoze cyari cyo. Pe, 100%. Nanamuhaye congratulations. Ariko ikiganiro cya kabiri. Cyo kuvuga ko abapasteri bamwigishe kunywa inzoga? Mbo, wenda biriya byo bira ntago byari too much cyane. Ariko nubwo ari cyo. Kuriya kongera kubigarukaho ntago ari byiza. Ikindi Teo ni umustari. Yeah. Teo numuntu Teo ndagira ngo nkubwire ko uyu munsi wa none yongwe umurusha izina. Nkanje Teo wenda najyaga mbivuga wenda bazajya bivamo bakabivuga nibwo nzajya mbivuga. Yeah. Nkanje kera nigeze kugera igenda pagana. Yego. Yeah. Ninywera kamanyinya. Yego. Teo nawe numwe mu bantu twasangiraga. Kamanyinya na gaki tubwira kamanyinya na gaki. No ni nubwa mbere numvise ako kazina none. Oya na. Bana ni manyinya ni inzoga. Uziko biriya bintu uziko biriya bintu arimo aravuga. Yego. Aba pasteli bishyize hamwe bakavuga batari ko uyu muntu afite izina rinini arimo aranduza izina ryacu bakatanga ikirego muri ribo ziko bajya kumufata gukwirakwiza ibihuha ibihuha kandi baricaranye bakananwa amafoto ari hese kamafoto twabonye agaragara yaraye none se we ntaru we baramushukaga bakamufotora be niboni babafotore kujya kuvuga ngo abapasiteri bageze gutyo ibyo birabare niba barasangiye biramureba ni ihane ku giti cye ariko ntavuge ngo runaka iri zina pasteur na rireke rwose rikora umurimo nkuko Yesu yawusize kuba ari umuhanzi mugenzi wacu gatatu twebwe twese hano turirimba yaba we Marite yaba Patrick yaba biremera na kimanuka uriya ni mukuru wacu mu bigendanye n'ibyo muziki hano uzanyemo fanatisme kana n'abiri ntabwo biri ndabureka mu kiganiro nta uje umbwira amafuti numva uzaperereze n'ikindi gihe kuki ufata ibintu byanjye nk'amafuti kandi ibyo mvuga reka ntangize na uvuga uvuga amafuture yawe icyo navugaga ntakira amafutura I thank you Harry I thank you Granny Cause of you are my life. Cause of you are my power. Ubugingo TV 1 Nizere ko mumeze neza cyane nizere ko muguye neza cyane gatanu kuri gatanu hirya no hino hano mu Rwanda ndetse no muri Afrika habari hirya mu Burayi ndetse no muri Amerika na Aziya na Oceania ngende Jean Paul kimanuka hanyuma ubugingo TV 1 nibwo muri kumwe reka tubanze tubashimire mwese mudukurikirana umunsi ku wundi tuvuge tuti Imana ibahereza umugisha murimo murabona kuri kamera zacu abagabo babiri umwe ni umusungu ndi numwirabura ariko mu byukuri nkuko mubizi twese twaremwe n'Imana muraho neza bavande yego turamahoro ariko ntugatangira ikiganiro ubeshye ariko subwo ntugutangira ikiganiro mbesha nturi umuzungu dusanzwe tutaganira utanzi aho nkomoka inkomoko yanjye ese nturi umuzungu urabona usa na Marite none se iyo tuvuze umuzungu tuba tuvuze umuntu usa neza gutya ku ruhu urumva nge ndo umunyarwanda piwa ariko dusuhuza ariko ubundi ko numva utangiranya amahane nta mahane ndimo ndavuga kuri atumirwa bazana dukubita ndimo ndavuga kuri rero nishimiye kwicana na Marite urazamura mikoro gatoya gato cyane karabuka imana barimo kunyumva karabuka imana nkaba nishimiye ko guhura na Marite duherukana kera cyane buriya Marite sinzi niba byibuka twigeze guhurira mu gatata kera hano bita rwinyana tuje kuririmba twambaye imipira yo muri compassion muri association yego ebana tumeze nabi cyane icyo gihe hari umupasiteri wagiye adutuma kuri Marite aduha ibiceri 250 yaradutumye kuri Marite ngo bwira bari abana baze mbafashe aduha ibiceri 250 rero tuzi ko twakize byarangiye yego awe ariko mana nibura yari amadolari ibiceri 250 flalo ande eh
bazifura rwandese ariko baje baguhereza na mikoro kugira ngo ijwi ryawe rijemo neza ariko riri kujyamo riri kujyamo sa n'umuntu umwegereje intebe umwegeranye intebe biri kumvika ariko meze ute okay ça va meze gutya hanyuma rero shuti bavandimwe ndagira ngo tuganire mbakire mu kiganiro ariko amazi nabanze uyibwira abantu badukurikira amazina yange ah ni komeza usenge komeza usenge Martin twa mucyo Martin yagiye umucyo nawe nzi mucyo Martin nawe nzi rwose sindanamubonaho twigeze duhurira sindanamubonaho rwose cyangwa n'ubundi muntu twahuyegera ngo musangira kugira ngo ibintu bijye mu neza uri kumwe na petit frère ndi wari kumwe na petit frère gara frère gara frère uri ari muri kumwe wambaye agashati k'umweru kamoko magufi kakarokaro kajye kumira kakarokaro ah oya ntabwo ubwo aho sinki ubwo nundi munsi ucuranga piano ubwo nundi munsi ntabwo azi kwicuranga ntabwo azi gucuranga piano ka piano narabyibagiwe ntabwo ari we naramwiteranye gihe ndi komeza usenge rero nawe mwajyaga kuvuga kimwe mpa mbese we yigaga agire ngo muri icyo gihe yari umunyeshuri yiga muri kaminuza agire ngo ayanjye narangirije bugufi na yahiniye bugufi yanjye icyo gihe yari umunyeshuri aza gucuranga rwinyana anaririye uwo ntabwo ari njye oya nimureke mbabwire ndi kumva mutangiye muganira neza reka ariko nanjye rwinyana twarahuriye uri kumwe na Garafurere ndabyibuka ubwo uwo wundi nawe mwahahuriye wundi munsi ariko Martin ndagira ngo ngusabe gatoya mbere yuko dukomeza kuganira amasegonda nka 15 gusa uririmbe ku karirimbo kawe kamenyekanye cyane abantu bubu yewe sira yari we sireri mwana wanjye mwana wanjye ahandi mbere haravuga nzakwigisha ugira inama wereka inzira unyuramo nta nakimuzamburana oya reka ndabona Patrick amwenyura amuhereza mikoro avuga ibyo yahaye nshaka kubaza ijwi ryawe hari abantu bajya bakubwira ko rijya kuvuga gusawundinga nk'iry'abakobwa hari n'abandi tutari twahura cyangwa se aho nagiye ngera mbere nagiye ngera ampageza ari ubwa mbere none arimba vote none si uriya ko aririmbye indirimbo niye ati bakaba bakabwa ati ni ati oya ntabwo ari iyo ndirimbo niyo umugore tuzwa twazi ko ari iyo umugore none ko aririmbye ari umugabo mu kibazo mfite ko ijwi ryawe hari abantu baryamana nabo bahuje ibitsina bashobora kurikunda nta muntu mudahuje igitsina akambera tasa umuhuje igitsina wigeze gutera akaza kumerata namukubita uwo mwuka wigomora ntabwo byakubayeho kabitera umugabo mwene icyo kintu gituruka muri mind mu bitekerezo kuba mvuga ijwi ryoroheje ntabwo no mu bitekerezo horoheje yego ariko Marite nagiye iyo umuntu yumvise yumva ahubwo uririmba injyana nziza cyane nk'iza Rose Muhando nkunda gukoresha amazuru bitewe n'uburyo na tempoje nyine nuko iyo ndyamye nijoro indirimbo ikaza ubwo iza kenshi ikaza ari muri zuru kenshi neza Marite ijwi rya ni abakobwa bajya bagusuzugura kuko bumva mujya kuvuga kimwe wavuga ugasanga murajya impaka ukabona mu bantu uvuze ikintu barakujambuye bagira guhendura bagenzi be ubwo biba biterwa n'uburyo mwatangiye ikiganiro n'uburyo na topic y'uburyo mwatangiye ikiganiro nabwiye ko kuba ijwi ryaba ryoroshye no intekerezo ntabwo ziba zoroshye ariko abagore bakwiyumvamo banyiyumvamo ntabwo ndi mwene wabo nyine ariko ubona bashobora kuba bagukunda cyane ariko hari n'ahantu twajyaga duhurira Patrick ibintu uri murabaza Marite ari kujya kuri orosije arimo aramujyana kure ari kujya orosije namwumvise Patrick amaze imyaka itari mike aririmba nongere mbwira abantu ko uyu mugabo abantu bamumenyereye muri social media ariko ni umustari Patrick ni umwe mu bagabo b'abastari burya umuntu wabashe kuririmba na Clarisse Karasira nabonye indirimbo yabo ifite ngira ngo nka miliyoni niba ari ebyiri sindi kwibuka aho mperukira kureba ariko mu by'ukuri uyu mugabo nanone
nubwo amenyerewe kuri social media nk'umuntu usa nuganira ibiganiro bisa naho biri comedian cyane ehe numu showbiz cyane reka bari kumvuga ariko nanone hari indirimba azwiho yitwa ngo bazumirwa agace gato cyane agace gato cyane fata mikoro niba kubona bamwe bazumirwa niba kubona bamwe bazatangara bazavuga bati dore yamana yabo cyo ni mundorere dore kwibahinduye haleluya haleluya ndashaka kuzakora ikiganiro kiri exclusive cy'umwihariko yego nkabwira abantu karabo kw'Imana uwariwe hari nabantu batabasha guhuza ibi bintu mba ndimo kuri social media n'umuziki yego kuko babona cyangwa evangelization se aha nivuga butumwa harabajya bambwira ati karabo komeza komeza nta kibazo oya nani cyawuba nani nakuyeho miko nani nakuyeho miko dukomeze urumva yego icyo ngiye kubwira abantu njyewe hano iyo ndimo ndi kuri social media gutya byinshi rwose abantu munkurikiye ntago mbikora nk'ibintu cyane cyane bindimo ibyinshi mbikora nk'akazi ariko umuziki wo akenshi nkukora nko gutanga nkukora ntanga ubutumwa yego umuziki yego nkukora nka azi hari uruhande rumwe nkukora nka business ariko uruhande runini burya nkukora mu kugira ngo mpindure isi rero ibi nkora kuri social media mbikora nko kwishakira indamo ahenshi wenda hano ho naje mu rwego rwa evangelization ariko ahandi mbikora mu rwego rwo kugira ngo umwana wanjye abone menerivare kuko ibiganiro byinshi dukora kuri YouTube baratwishyura ndagira mubwire n'abantu batari banabizi ikiganiro nkora cy'amafaranga make iyo mwambonye kuri YouTube mba nishyuye amafaranga atari munsi y'ibihumbi 10 abari n'ibihumbi 20 ndagira munsi y'ibihumbi 20 none se Patri ko tubona wirunduriye muri social media cyane umuziki ukaba warawuteye ishoti aho ntiwaba warabaye nka dema wabonye bari gucukura ntuza nawe agahita agenda akibagirwa urugero oya oya ntago ari byo ni ukuvuga ngo njyewe nk'abantu babibona uruhu rwanjye ntabwo nabasha kujya gukora akazi k'imvune cyangwa akazi kansaba guhora kuzuba rero uku niko kudoda amahema kwanjye ubwo uwabinyangira yabashaka kumva sibyo wenda nkawe nka Marite Marite wenda ashobora kugenda akafata moto agatwara akava kuri moto akajya mu ivuga butumwa ariko njyewe ibyo sinabibasha kuko iyo moto nayo bisaba kureba cyane imbere amaso yanjye ndeba muri santimetero 40 uri kumva rero hari n'abantu baza agatanga komanteri atabanje no kubaza umuntu atabanje no kumenya makuru y'abandi ubundi twebwe twize hari ibintu byatujyanye mu byo kwiga entrepreneurship bya rwemeza mirimo barabanza baratuzana nk'abafite umuga baratubaza buri muntu bitewe n'ubumuga afite wowe karabo ushoboye iki ese wabasha gutwara imodoka ari sinabibasha nabibasha kuko imodoka ndayize ariko ntabwo banyemera kujya gutwara abantu n'ibintu ese ibi nibi wabasha gukora akazi ka gisirikare sinakabasha wabasha gukora akazi ka gipolisi sinakabasha ubasha iki se nicyo kore ngicyonzi nzi kuvuga uri kumva ndababwira nti nzi kuvuga icyo cyonyine rero na leta y'u Rwanda ituyoboye irabizi ko umunwa wanjye ari wuntunze n'abakozi b'Imana bakwiye kubimenya ahubwo icyaba kibaho ni kimwe nk'uko umuntu ashobora gukora akazi akakoramo amakosa habaho gukebura gukebura umuntu akaba yankemurira mu gikari nkakora tuba twatanze nimero ukampamagara ukambwira karabo n'ubundi bira twabonye nibyo ubasha niki niki ariko ugaruke muri uyu murongo hari n'abantu bambwira ngo se ngo ntiwabasha gucuruza gucuruza ndabizi nzi no kubara neza ariko turacyafite abantu bagifite discrimination ivangura ruhu ku buryo umuntu ashobora kubona nshinze alimentation cyangwa ikintu runaka avuga ngiye sinagana uyu muntu uri kumva Patrick kandi mfite umuryango ukeneye kubaho Patrick nkunganire reka nge narisobanukiwe reka nkunganire sibyo yego nkunganire reka nkunganire reka nkunganire ikintu cya mbere ngira ngo nunganireho Patrick twebwe ari Marite wowe ufite impano yego ntabwo Imana yagushyize mo inganzo cyangwa nubwo bwenge bwo kuba wavuga abantu bakagukurikirana ntabwo Imana arinjije hari uburyo Imana igifata umutungo kamere ikawutekera mu mutwe w'umuntu igafata umwe ikamugira umumasono umufundi igafata indi ikamugira umumekanisiye hanyuma igafata na Patrick ikamuha speech
izatuma avuga abantu bakagira gute bakamwumva. Ntabwo mpamya neza ko Eric Cyamika twigeze dukorana ikiganiro n'uyu mwanya turi kumwe inshuti yacu kuba Marite w'urahanga ntabwo ari ubujije. Nta nubwo ari indi mpamvu yariyo yose. Mu busanzwe dusanzwe dufashwa cyangwa se dutunzwe reka bariko mbivuga dusupportingwa n'ibintu n'umurimo wo kuririmba. Hanyuma rero ahantu dukura amagambo yo kuririmba tubasha no kuhavana amagambo yo kuganiriza abantu kandi twabaganiriza bakagira gute bakatumba ubuzima bukagira gute bukendereye. Rero wowe we kwicara mu iduka sibyo ngo niwicara mu iduka uze gutangira uncira urubanza ngo uyu muntu ngo yirirwa ndagura amagambo ngo yaraguye oya nshobora kuririmba nkabwiriza ariko mundi mwanya ngakora n'itangazamakuru kuri televiziyo Rwanda none se umunyamakuru kuri televiziyo Rwanda kejo bundi Patrick twaganira kambaza icyo kibazo wo kuri BTN bazamwirukane ngo nuko ari umuroko ese ubwo bamuhaye ikiganiro kimikino ntiyagitambutsa ngo nuko ari umuroko ibyo bintu rero tubihindura ahubwo ndagira ngo mu ncamake cyangwa se mu mwanya mutoya tuganire gatoya hari akantu nshaka kubabaza mwembi muri abahanzi ariko abahanzi dufite izina ribi muri iki gihugu muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda twagize izina ribi rimwe na rimwe kuko Satani yagiye aturasa imyambi tukisanga iyo myambi yatwinjiye hanyuma mu by'ukuri noneho no kuyihandura tukayihanduramo dusakuza bwa mbere hari akantu jyewe ntigeze nishimira kuba umuntu yakorera amakosa mu itorero yarangiza itorero rikamutenga n'urugero tuvuge yakoreye amakosa kwa Rugamba muri Betsaida bakifata bakamutenga bakamushyira hanze y'itorero ejo yazarangiza kubera ko afite izina rizwi akajya kuri televiziyo Rwanda akajya kuvuga ngo jyewe nsabye imbabazi ngo ahanaha mu itorero barampagaritse ngo bampagarikira ngo ibyaha nakoze ngo none ngo ndasaba ngo imbabazi urumva ahantu yakora none se televiziyo niyo abagiye gusabira imbabazi niyo iba yaramutenze okay ndagira ngo ibyo bintu tuze kubiganiraho mumbwire je hari uburyo mbitekereza ku ruhande rwanjye ntekereza ko ari uburyo bwo gusuzugura umuyobozi no kudashaka kumucira bugufi no gusuzugura itorero nyine kugaragaza ko wamurenze noneho urwego uriho we utagishoboye kujya gupfukamira rike ngo mumbwire ngo nakubabare yego nagira icyo akivugaho icyo nakivugaho yego tugomba gukora uyu murimo ariko tuzi ibyo duhanganye nabyo yego ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwese ko bwanditswe na Yohana 10 umurongo w'icumi ndubwira ko ari aho japanse ko aravuga nta kindi cyazanye Satani sibyo kwica kwiba no kurimbura yego muri izi ngingo zo kwica kwiba no kurimbura no kwiba ashobora kukwiba wari umukozi w'Imana akakuvana mu nzira muri ya nzira yo gukora Imana cyangwa akakwiba ihame ry'ubugingo buhoraho kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho none kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho kugira ngo abikwibe akanyuza muri iyo nzira yo kukumvisha ko ari we ubwo ufite izina rizwi numara kunuha nuhabwa igihano kubera ikosa ukoze kugira ngo abashe kukwiba araza kukumvisha ko uriya waguhanye cyangwa se uriya wagutenze ko ntacyo avuze imbere yawe noneho ya majwi na majwi Satani akohereza y'abadayimoni akakongorera noneho ukabyumva ko ukumva ko wagutenze ngo ntacyo avuze imbere yawe kubera ko wari umaze kugira izina rizwi koko rya zina koko iyo byamaze kumenyekana haba hari n'abandi bantu bo ku nzego runaka bakumenye umwana avuganya agahera kuvuga ati okay urubwo runaka twavuganye akora hariya reka ngende musabe audience ampe umwanya w'iminota ingahe nivuge ubuhamya bwanjye nsabire ngite ko ngaragaze ko narenganye ugiye kugaragaza ko warenganye ariko imbere y'Imana n'imbere y'itorero uri ikivume uraziritse kubera ko Yesu yaravuze ngo icyo muzabuha mu isi kizaba kiboshye kandi icyo muzafungura kizaba gifunguye hariya ugiye gusabira imbabazi kuri televiziyo ntabwo ari imbabazi wagiye kwaka niba bagutenze ari itorero ryagutenze ugomba kubohorwa n'itorero ukarihagarara imbere ukavuga ati rwose naracumuye nakoze amakosa nasebeje itorero ndetse nsebya n'Imana ndasaba Imana imbabazi n'itorero ryayo
ko nahemutse ariko mujye ubirenzaho ukajya ku rwo rwego rundi ubwo wagiye kuvuga ko riratora ahubwo ko ntacyo rivuze ko ryakurenganije ko ryaguhohoteye bisa nkaho wagiye kurirega mu yandi magambo nagira ngo umpere na Patrick mikoro agira ikintu atubwira kuri ibyo bintu nawe agira icyo bivugaho yego bo ngewe rero ngiye kubivuga mu buryo buteye gutya yego ibintu Marita avuga nibyo ku ruhande rumwe ariko nanjye ku rundi ruhande hari uko mbibona yego bino bintu mubona umuntu akora ikosa ukabona nk'itorero riramuhagaritse wenda dusipoza ari umuhanzi runaka w'icyamamare wenda gwe mu cyaha cy'ubusambanyi yego itorero rifashe decision yo kumuhagarika mu yandi magambo mbivuze mu buryo bwahuranyije ntago byari bikwiriye yego sibyo yego ntago byari bikwiriye ko guhagarikwa byari bikwiriye ariko ntago byari bikwiye ko ahagarikwa bikanajyanwa ku maradiyo yego uri kumva icyo babishatse kuvuga ni iki ubundi nukuvuga ngo aya madini n'amatorero mubona ibyinshi mubona byahindutse business nukuvuga ngo nimba reka mbivuge gutya reka mbivuge abantu baraza kunyumva ko ubundi ndashaka uburyo nabigorora eh banza utubwire nabanza tubwire nukuvuga ngo tuvuge umuhanzi ashobora kuba ari umuhanzi wo mwitoro runaka wenda tuvuge dispose yari wo muri ADPR yego noneho ADPR yo ikaba ijyana uwo muhanzi wenda mu buryo buri business igategura igitaramo mu buryo bwayo buyinjiriza amafaranga ADPR ya runaka ni ya runaka ni ya runaka ni ya runaka uwo muhanzi akajya yirirwa azenguruka muri ADPR yonyine ADPR imuha amafaranga ariko ugasanga amafaranga imuha ni amafaranga makeya uri kumva noneho wa muhanzi ayandi madini n'amatorero bakaza kubona ko wa muhanzi yinjiza noneho bo bakamukuba kabiri kuyo ya ryatorero rya ADPR wenda rya muhaga rikamukubira menshi we amadini akasa nkaho akubira na wa muhanzi akamujyana noneho ryatorero naryo abakuru wenda baryo cyangwa se abakomeye muri bo muri ryo b'abayobozi bakaza kugira icyo twakwita hifuhe cyangwa se bamwe muri bo bakagira icyo twita ishyari bakagira jaruzi mbo bagahita bagira gute bamenya ko na wa muhanzi kubera amafaranga yirirwa abona amajije kwigira nabi bakavuga ati mbo n'ubundi homba ni homboki ikiba kibe reka natwe tujye ku mateleviziyo tumutange tumushyire hasi kuko n'ubundi nta kintu twinjiriza asigaye yigendera ahandi hose kuko bamwe muri bo ujya kumva wenda babahagaritse babicishe ku maradiyo ariko barabanje kubahugurira inyuma bababuza kujya muri ayo madini uri kumva rero wenda reka migaruke wenda nsoza njyewe ntabwo nemeranya n'umuhanzi nimba ari umukozi w'imana wa nyawe ntabwo yemerewe kuza kuri televiziyo cyangwa se byaba byiza kuza kuri televiziyo kwisobanura asaba imbabazi nimba koko akorera imana yo mu ijuru oya si byiza nagenda ahubwo asaba imana imbabazi nimba imana koko yizera ari imana ihindura ireba mu mitima y'abantu ikabasha no guhindura ibyo batekereza izajya muri ba bantu ibahindure ibatere iyindi myumvire yo kongera kumukunda bundi bushya nawe imuha amavuta mashya Patrick ugikomeje ugifite mikoro ariko nabo basaba imbabazi abo bahanzi kubera inda mu bishakire ugifite mikoro mu biganiro umuhanzi Tewo bose babireba arimo arakora muri iyi minsi yashyize hanze amakuru avuga yuko mu by'ukuri kugira ngo yisange mu byaha ngo by'uburaya nuko yavuze yisange mu byaha by'uburaya ngo no mu byaha byo kunywa inzoga ngo yashutswe n'abapasiteri ikibazo ngira ngo tuganireho iminota mike nemera neza koko ugiye kugisubiza rero uretse gatoya ntabwo ngiye kugisubiza birashoboka yuko koko abantu bagira gutya reka nkibahereze mwacyumvisha ese mubona byari bikwiriye abantu tugiye kuganira yego ufite imyaka ufite sinyizi ufite umugore ufite n'abana wowe uyu munsi utangiye urugendo rw'agakiza ukajya nk'ahantu mu bapasiteri umupasiteri yagushuka akakunywesha ikintu udashaka cyewe ntabwo nabikora voilà wisubije rero kuko dufite benshi twabanaga nyine twagiye tubana kandi byo ni ngombwa reka nk'urugero rero utangira urugendo rw'agakiza ugeze hariya ku muhanda
umuntu arakubwira ati tubonye umuntu ufite miliyoni runaka akagusaba ko mujya kumwica wamwica leta gufata ukireguza ngo ni runaka wancutse iryo kosa sinari none se muri leta icyo gihe bibaye ngombwa koko kufatwa wa leta yakubabarira ngo kubera ko washutswe cyangwa wowe urahanwa icyaha ni gatozi none se ubundi mu bundi buryo byari bikwiriye ko niba hari nabantu bamushutse yajya kuri yajya kwihana akabazanamo wenda ndaza kumuhamagara tujyana ikiganiro cy'umwihariko yego na biriya ntekereza yuko ni nko guhinga ugasiba Teo yaramaje kongera kwigarura imitima y'abantu ariko bino bintu byo kuri internet Teo bino ni ibintu byatuzunguje natwe kugira ngo dufate umurongo twarabanje turisenya turongera turiyubaka yego rero Teo uburyo wewe wisenya uburi bya bintu bimo rakora bimurisenya kandi wowe nimbe natwe twisenyaga nta naho turagera ubu nibwo twavuga ngo turimo turaba abastari ariko Teo izina ufite ni nini cyane ntago wowe hari ibintu ukwira no guhisha ari ibintu ukwiriye kutavuga bitewe no kurengera izina ufite Teo ubwo ngenda bimubwira nka mukuru wanje rero nareka ari amatopic ategura ibindi bisanzwe televiziyo izarebwa ariko ariko kuvuga ngo arimo gagiye kuvuga abapasteri na twigeze kubiganira ejo bundi muha congratulations ariko aho bigeze yatangiye kurengera yego icyo navuga aho ngaho azuze ngo na abapasteri bamushutse yego ngo agiye gukora uburaya n'inzoga anasinde aho ngaho ho kwaba ari kwikuraho ikosa siko nuburiya kwaba ari ukujya kwikuraho izira n'imbabazi cyangwa no gushinga urubanza no gushinga urubanza ariko rugamije kwikuraho icyaha yego ugisiga abandi kuko niyo iyo bitaza kuba atari kwikuraho icyaha ujya kugisiga abandi yakagombye gupresiza kuko irizina pasteur impasteur n'izina ry'icyubahiro ni zina ryiyubashye ariko nabo turimo turagenda tubabona bakora kanze aho ngaho niho nshaka kugera ni zina ry'icyubaka ni zina ryiyubashye rifite na escalier iba ryaratambutse kugira rigere aho ngaho kuri kuyo titiri ya impasteur anaho kuri koresha nka Teo ni mu rwego rwo kwikuraho icyasha agishyira kuri impasteur ariko mu rwego rwo kugira ngo abitomore neza byumvikane yakagombye kuvuga ati uyu pasteur kuko pasteur bari bigira impande zitandukanye haba hariho pasteur rutwe hakabaho pasteur rudomoro hakabaho pasteur kijumba hakabaho pasteur wo mu ngunguru aba pasteur baratandukanye rero gufata izina ry'ipasteur ryose akarishyiraho icyasha ni ikosa rikomeye yakagombye gupresiza akavuga ati ni pasteur rutwe kuko turabizi ko hariho ba pasteur kuko ni urugero nivugiye niba habaho rutwe hanyumve na ntabwo ya presseza kuri rutwe uko icyo gihe yarigishijwe kunywa inzoga na rutwe ubwo yaba ari rutwe yigishe gihanga ntabwo ibyo bintu nonese kuki yafata izina rya pasteur ryose akajya kuryanduza ngo nibo bamwigishije nicyo kintu aba pasteur bafite inshingano reka tubyumvikane neza pasteur afite inshingano zo kugendera muri nani Yesu recommendation Yesu yavuze kandi natwe twese tugenderamo kuyicha makumyabiri na kabiri umurongo wa cumi n'icyenda ubutumwa bwiza bwose kuba bwanditswe na Matayo mvuga ngo nimugende mahanga yose muhindure abantu kuba abigishwa mubigisha kwitondera ibyo nababwiye ndi kumwe namwe kuzageza ku mperuka y'isi rero abapasiteri kimwe n'abavugabutumwa dufite inshingano zo kujyana uguhindura abantu kuri Kristo rero kuba wafata iryo zina ukarikura ukikuraho ukajya kuryanduza ukarisiga umwanda tayari ubwo wamaze gusebya na ya rekomandasiyo ya Kristo n'intego ya Kristo wagize ute ubwo ntaki kivuze mu isi Marite ugikomeje na Patrick nabonye akeneye kongera kugira icyantu avuga kandi turagenda dusangira amagambo ariko tunagana no ku musozo tunagana no ku musozo ko hari izuba ryinshi uyu mwanya turimo turavugana Teo bose babireba na n'uyu munsi ntabwo arabona ikosa ryaba ryaramuvutseho mu byo mu buryo yavuze cyangwa se muri ibi biganiro muri iki kiganiro yatambukije ubwo ni ukuzamujyana ikibeho bakamutera amazi y'umugisha kuko Teo ukuntu yari akwiye kubigenza ikiganiro cya mbere yakoze cyari cyo yego kugira ngo Teo anabyumve ko ndabizi kadukurikiye ikiganiro cya mbere wakoze cyari cyo pe ijana ku ijana nanamuhaye congratulations ariko ikiganiro cya kabiri cyo kuvuga ko abapasiteri bamwigishe kunywa inzoga
mbo wenda biriya byo bira ntago byari too much cyane ariko nubwo ari cyo kuriya kongera kubigarukaho ntago ari byiza ikindi Theo ni umustari Theo ni umuntu Theo ndagira ngo nkubwire ko uyu munsi wa none yongwe umurushizina urushizina wowe amazina ufite ni nkaba ni nkirya gitwaza ba masasu bande icyo wako ibigano byose content watangiza abantu bayirebwa bayireba we rero iri ya content yivemo kuko nabantu bare intellectuel bazi ubwenge ariko irimira tuma bamukurikirana ntabwo ya ariko irimira mukura abakunze reka nkurugero nkanje Theo wenda najyaga mbivuga wenda bazajya bivamo bakabivuga nibwo nzajya mbivuga nkanje kera nigeze kugera igenda pagana yego ninywera kamanyinya yego Theo nawe numwe mu bantu twasangiraga kamanyinya nagaki tubwira kamanyinya nagaki no ni nubwa mbere numvise ako kazina none oya na bana ni manyinya manyinya ni nzoga nigeze ibitoki serwa bitoki cyangwa masaka oya ni bisindisha muri rusange ni bisindisha muri rusange nanje nigeze kugera igihe ndapagana inzoga nyinywaho Theo twarasangiye uri kumva none se Theo nimba waravuze mu buryo buri common ukavuga ngo abantu bose ngo twasangiye n'ase na uri pastor oya oyo wowe yari umuhanzi birumvikana we aravuga ngo yego abo twasangiye mu yandi magambo Theo ni umustari wahuye n'abastari benshi ubwiye avuze kuriya rero abakomba bitinze bose ati amaye ejo nejo mundi azavugamo na karabo n'undi numu producer bakoranye wamukora indirimbo akaba amaye uriya muntu nange araje nte hanze bere urumva rero Theo uvuze ngo uramusaba kugarukira hatavu hakabavuga ataza kugira ibyo avuga kubera ko reka nkubwire umva icyo nkubwire Patrick arisabira batamuvuga umva icyo nkubwire umva icyo nkubwire kandi rero narangije kubivuga ahubwo icyo nimo ndavuga niki umva icyo nkubwire umva icyo nkubwire Theo umva icyo nkubwire reka twumve inama agira Theo reka twumve inama hano mu Rwanda turi mu gihugu kiyobowe n'amategeko yego ataza kuyoba yego akaza kuvuga ati pasteli runaka nubwo nanjye njanirwa nza hano kuma kamera nkavuga ngo ngiye kumena umuce mwari mwumva mvuga umuntu ariko uwo navuze nuko nabaga mfite ibimenyetso yego rero Theo hano mu Rwanda hakurikije itegeko rirakurikizwa intambwe ku yindi utazaza ukavuga umuntu udafite ikimenyetso n'iki na kimwe kandi biriya bintu urimo uranavuga ibimenyetso arabifite kuko baricara uva mbaze nkubwire wewe Jean Paul uzi ko biriya bintu arimo aravuga yego abapasteri bishyize hamwe bakavuga batari ku uyu muntu afite izina rinini arimo aranduza izina ryacu bakatanga ikirego muri libo ziko bajya kumufata adafite ibimenyetso yahanwa we bamushinza gukwirakwiza arabifite yajya agenda avuga ati ni runaka na runaka ni ugukwirakwiza ibihuha ibihuha kandi baricaranye bakananwa amafoto ari hese kamafoto twabonye agaragara yaraye none se we ntaru we baramushukaga bakamufotora be niboni babafotore icyo nshaka ibyo abo basangiye araza kugongana n'ibyaha araza abo basangiye ibyo birabareba yego kandi murabibona natabireka ngiye cyo mvuga abo basangiye bose birabareba icyo ntashaka ni ukuza kwanduza izina rya Kristo Yesu Yesu yadusigiye inshingano yo guhindura abantu bakava mu byaha bakemera Kristo nk'umwami n'umukiza bakazahunga inguko natwe twahindutse bakazahunga umujunyu uzatera rero kujya kuvuga ngo abapasiteri bageze gutyo ibyo birabare niba barasangiye biramureba niyihane ku giti cye ariko ntavuge ngo runaka iri zina pasiter na rireke rwose rikora umurimo nk'uko Yesu yawusize mu izina rya Kristo Yesu amen twebe twerekeje ku musozo nimureke dushyire umusozo kuri iki kiganiro yego umuntu wese utazemera Theo azahure n'ibibazo uretse gatoya mundeke mvuge oya ntukavuge mwavuze ibyanyu oya mwavuze ibyanyu nange mureke mvuge ibyanyu abantu bareke gutanga ibitekerezo oya cyane ntugakoresha amagambo nk'aya sobanukirwa icyo mvuge gutanga igitekerezo ni ukutamwemera se bano bagabo bombi noneho ni ikibazo turakigusiga ni mugenda ndabareka ariko ni mubanze mwumva icyo mvuga hano oya ariko ntuje kutubwira ngo kuba tutanze igitekerezo ngo bivuze ko winyumva nabi kwicara hano muri iki kiganiro bwa mbere ni urukundo dukunda Theo just aho none se ndashaka yuko rero mwebwe mujya mubanza mukumva ntimugahagurukira icyarimwe mutaranumva n'ibyo mvuga
Nashatse kuvuga yuko uyu mugabo ntabwira izina yarigize mu gushomba ibitoki no gusunika amagare. Iri zina yarigize mu kubaka imitima y'imbaga nyamwinshi. Yes. Niyo mpamvu nari ntangiye mvuga ngo umuntu wese utakemera Theo akwiregura n'ibibazo. Oya. Wabyumvise? Ako rero ni muramuka mutakumva gutyo gye si ndi imana ariko icyo navuze reka nkubwire. Buretse gato. Yandi muneke soze icyo mvuga hano. Nyago twakwemerera. Mu rukundo dukunda Theo bose babireba. Kabiri. Kuba ari umuhanzi mugenzi wacu. Yego. Gatatu. Kwebwe twese hano turirimba yaba we Marite yaba Patrick yaba Biremera na Kimanuka uriya ni mukuru wacu mu bigendanye n'iby'umuziki hano uzanyemo fanatisme kana ubiri gatoya ntabwo ari fanatisme ntabwo biri ndabwira mu kiganiro ntawe uje umbwira amafuti numva uzaperereze n'ikindi gihe kuki ufata ibintu byanjye nk'amafuti kandi ibyo mvuga reka tangize nawe uvuga uvuga amafuture yawe Icyo navugaga nta kintu. Amafutura. Sango yatubwiye. Icyo navugaga nta kintu. Tugiriye inama mugenzi wacu. Eha. Kuba yaba yaragize intege nke, nta wamutera amabuye kuko uwamutera amabuye n'uwutacyambaye umwambaro w'urugamba. Ariko nanone ku rundi ruhande. Ibyo yavuzweho ni byinshi. Nareke kwikubita hasi. Kuko kujya kuvuga buri akarakajambo kavuga ngo bamwe muri mwe simwe mwanyigishije uburayi mu byukuri ntabwo aha hantu ari ugukosora bino kuri kamera yo kubivuge mu kanya sino gukosora urumva ndugu yangu ahubwo ni uburyo bwo kurushaho kwimena inda no kugaragaza imbere y'abantu ko mu byukuri yego nibyo wagize intege nke ariko nanone ufite impamvu runaka yaguteye izo ntege nke mu yandi magambo ko byari ngombwa kubikora twese dukora uyu murimo twagiye twicarana nabo ngabo twagiye tubana nabo twagiye tuhirwa nabo ngabo ariko ntabwo twigeze tugenderaga mu gatebo mu gataro ukihana okay sava Patrick icyo uvuga ndacyumva uri murumva twebwe dufite ubundi iyo ugiye kwihana umunsi umwe nganira mu kiganiro cya mbere twagiranye na Eric Cyamika ibintu twabivuzeho kwihana ni ibintu biri permanent ku muntu ni ukuvuga ngo ni kibinafsi mu giswahili ni ibintu byawe ku giti cyawe ntawe mufatanije ubugingo Patrick muri mu kiganiro ariko ntabwo mufatanije ubugingo Patrick afite umugore uri murumva umugore barabyarana n'ibyo babana buretse gato Patrick n'umugore we bararana mu ishuka asi umugore wanje muzanye igihe iyo kigeze urumva baraniyeranja uri murumva vira ku mugore vira ku mugore ariko ikintu ushaka kugira ngo ntacire ni kibi vira ku mugore bavarira vira ku mugore abantu bafatanije ubuki ntabwo nigeze mvuga ikibasumba cyawe Patrick reka nkubwire ikiganiro ndagisoje soza nyugende nisangire ayo mahane Reka tubanze dutange nime. Nubwo ngo wowe wishaka kudusoresha. Urashaka gusoresha ikiganiro abakunzi bacu. Erega mwe abatumirwa ariko mwa murimo murantesha umwe rero. Nimero yanjye ni 0788. Ariko ubundi kuki ukunda kuvuga nimero? Ariko wacishije. Akantu ka nimero kugashyira imbere cyane. 0788 55 7 4 ibaruyeho Mazimpaka Patrick kuri Momo ariko yamaza amafaranga ari hejuru y'amafaranga 500 ibintu byo kujya umunyohereza ukanyoza 200 300 bangahe wowe ntago ngiye wowe ntago ndi ubugoro rero ndi umurokore turabashimiye nshuti mwadukurikiye muri iki kiganiro uwiteka abaha imigisha mu izina rya Kristo Yesu mukeneye kudusura wakandika komeza usenge Marte kuri YouTube uhera kubona shene yanjye yitwa isi ya bibiliya isi ya bibiliya niko chano yawe niko chano yanjye yitwa ariko kugira ngo uyibore kuko hari izindi isi za bibiliya ujya kubyandika bitewe n'uburyo byanditse ugasanga haje ibindi kugira ngo uyigweho neza wandika amazina komeza usenge Marte uhera ko uyibona uwiteka abaha imigisha mu izina rya Kristo Yesu iriho aho ngaho oya kuya shene hari umuntu ushobora guca hano akakoherereza amadolari afite amafaranga ndayo icyakora ayo gukora umurimo w'imana yo bazayatoje hirya no hino rwose kandi muzakurikire isi ya bibiliya rwose mutufashe kunyanyagiza ubutumwa bwiza bugera hino ushobora kuba ufite ibikomere niba udashaka gutanga iriho aho kuri jene rwose